Iki ko njyewe nagomba nkwisha mbese kari cya gikomeye. Nayo kari cya gikomeye nagomba nkwisha mwirukanka. Unyishika nagufasha wowe wacika. Saba se we. Mbone gutya. Mumwegereze igikapa cye, mumwegereze igikapa cye. Nkunze mbere ko uyu nguyu ari n'ikirara. Wese nuri umubyeyi warebye ntibikimura ntibimujenera ntago bimuriho. Umwana se umwana ntago bimuriho kugira umwana. Ubujeni buriho. Biriho ubujeni. Mumurekere ntagire umuntu umukoraho. Ntagire umuntu umukoraho. Buze n'igihumbi wakigoryi. Umwana dore yamanutse muramureba. Yamanutse muramureba ndavuga umva. Uriya muntu agiye kumpungira abantu mpita mukurikira ahubwo atangiye gutanga. Ukorera umuntu wamufashe ku ngufu dore ngiyo telefone yari yamuhaye. Kwerekana ko ari uriya yagiye amutwereka. Ari kunyagirwa n'amazi. Wari urimo kugira nkwambuye iyi nini ahubwo njye buriya ni ukuyisuka uhaguruka ukijijisha ukagukora. Eka ikigoryi gusa ahubwo. Amanutse hariya mu ishyamba abonye abana bari hariya aragumya arabahamagara. Yeza nkurikiye umwana. Umwana Patrick arakubwiye ngo ntawe ushaka. Nta bindi byo kuburanira. Ninde wayiguhaye? Ahubwo witinze iminota. None mukayibwa ko. Witinze iminota. Oya ngenda ashaka. Iyo si akayi ya dosiye nababwiraga. Iyo si akayi bakora hariya. Iyo ni ikayi babukorewe idosiye aburana na se. Wasanga n'ibirayi byo yibye. Murenge impamvu umutekano muke uturuka ku makimbirane y'umwana. Ejo bundi hari n'ikindi nomoroye kuri ba Mahoro arimo ababwira ngo arashaka kubaha ngo telefone ngo barebe filime. Mbabamuroramo hariya hirya mu bitohe. Nawe ati nimumanuke ndimo nahirya. Uwo muhungu wese simuzi. Yewe niwe sindi kubwa Viviana. Ngo ni mukuru wawe. Umuhungu we Hategekimana Claude. Oya mwigumya gutinza ndashaka ko yuko mungereza uyu ku buyobozi. Shyiramo n'uruguru. Ntabwo ibyo byavamo. Haguruka. Haguruka vuba vuba. Haguruka. Haguruka tugende, haguruka tugende. Ariko Haguruka vuba. Guswera nyina wa kicucu we. Haguruka haguruka. Nuko ntabwo dufite uko gushyira mu myaka. Tugende sha tugende hita mukabwa. Yena yigeze ngo ni budore. Nimuhite mukabwa niwe. Nimuhite mukabwa ngiye kumubwira duhite umva. Umuhite mukabwa ngiye guhamagara neza ataba. Yahamagara ukagira ngo ni ibyorohe. Wahagarara. Uretse ndaguha mu kanya. Batayikwambura. Tugende tugende. Eko mudashobora mwabaga mwashoboye no tumwijyane. Tumwijyane. Ugiye kujya burundu kubera iki? Tumwijyane. Mujyane n'icyo gikapu cye. Uyu muntu arabacika. Reba akazi iri kumushyiraho inyuma. Nagenda genda. Jyana uwo mwana. Genda. Jyana uwo mwana nawe. N'ibiceri magana angahe? Banza ibiceri byawe bika amafaranga yawe. Fata ibiceri byawe. Fata amafaranga yawe. Nafata igikapu cye. Murajya umuntu abacika mugiye gutya mufate ikiziko muzike gutya mucyo mutwara gutya. Umufate imikaba mu mugende. Ujya he? Bagufata iki ko waducika sha? Waducika. Waducika nibura wirukankana n'iki gikapu. Natwigende. Wirukankana n'iki Se mujyane. Natwe turareba. Mudamari. Mujya uwo mudamu Koza niwe mwana we. Agiye gukinga. Tumwohereza kuri WhatsApp. Komeza umuntu. Se nagucika. Umuntu komeza umuntu. Ibyo bintu batajya baza kubikora.